sinamubaze. Oh. Salamwe arimo kuvuga. Namanukeho yongera zamuke ntacyo. Uranyumva none? Ariko ndakumva ndakumva. Okay, rekaze no ntangira. Nari ntangiye mvuga nti iyi ntambara ijya gutangira mu byukuri itangira za 1996 wenda niho yeruye Krafdel hari bihugu bya birimi na se bitewe n'imitwe yarwanaga muri East ya Congo. So ukabona FDLR ukareba LRA niyo yari ikihari cyane na za ADF yari ikirakana na za FNL n'ibindi nk'ibyo ngibyo singiye kubigarukaho. Ibihugu byinjiyemo kugira ngo ajye gukora ibyo bintu, ariko natwe abakongomani duprofitaramo kwa ko byari ngombwa ko natwe dutaha iwacu nubwo bitakunze sitini twari mpelonga kumwese muzi icyo ni kimwe. Icya kabiri ni ukumenya ko noneho uyu munsi ntambara yahinduye isura, kuko avec les 30 ans que nous sommes de refugiés à l'extérieur du pays, à l'extérieur du Congo qui est notre pays, ça fait mal quelque part. Hari aho birya kandi hari nabo bitamerera neza, ntago tuzahora tuzerera. Uyu munsi rero twarakuze, twamaze avec cette expérience que nous avons acquise. Iyo experience twaboneye muri ubwo buhunzi, muri uko kubaho nabi, muri uko kwangazwa, muri uko kutabona ibyo biryo bikwiriye, muri uko kutabona education y'abana bacu, twaje turi abana, ubu turi abagabo, turi hafi kugira abuzukuru, abantu baje ari abasaza ntitukina, bavuga nta nzozi z'ibitabo tukigira, abaje ari abamama bazi gucunda amata, ubu ngubu baracuruza ibijumba. Ibyo ngibyo rero c'est une experience que nous avons acquise. Ibyo ni ukuntu tubyirengagiza. Reka nzange noneho sasa kuri experience twamaze kugira ubwo buzima, ari nabwo uvuga ati se murabona SADC yarwana East Africa. Yes, of course. Ariko wenda nakavuze nti SADC ntizarwana East African as Eastern African Community, ntabwo izarwana EAC, izarwanya ibyo bihugu birimwe biri muri EAC, kuko apari ibyo bihugu urakuramo Burundi. Burundi ça fait partie ya EAC, ariko imwe akaguru kamwe yarabi duka yabaye traitre bajyanye ari nabo bayoboye East Africa bagezeyo sahete connaissez l'histoire, je vais pas répéter. Tanzania iravuga iti nge sinzatanga urasikaye muri EAC, nzaguma muri MONUSCO après certeta no ibajyanye muri SADC, c'est un problème. Ntabwo Tanzania iri fait partie ibyo bibazo. So reka tuma ibyo bihugu rero biza biriyo byitwa ko ari SADC, kuko East Africa ntabwo yari yagira uko yakoye akayo karenge, nubwo uyu munsi babyita ngo u Rwanda ruriyo, ariko sintekereza ko u Rwanda, kandi igihugu cy'u Rwanda cyabaye cyatanze umugabo, cyerekana n'impamvu nyinshi zishoboka ati niyo twaba turiyo se niyo mpamvu ituma twaba turiyo. Voilà, bora ni kintu kiri metonymique ku buryo abantu no kucyumva bibabera ikibazo bibera kabarore. Havuga nti rero ugende kuri bwa buhanuzi cyangwa se amakuru iperereza Felix Kuregi yavuze, afande Felix Kuregi yavuze ibyo byanze bikoze bizabaho, kuko ntago epiration ethnique kuba abantu bica abandi kwa rubanda ni ikibazo. Ibyo iyo ntambara ndaza kuvuga ati nibishoka cyangwa nidashoboka, nimujya kureba mu mateka nanone ukajya muri mventura ya mbere urasanga SADC ariyo Sudan, pardon, South Africa na Tanzania, ce sont les mêmes préparateurs. Iyo ikintu cyabayeho baraza muri ya intervention rapide birukana na M23 ku kagambane ka president wa Congo ariwe Kabila wagiye akagambana, ariko banafashijwe cyane. Sintinya kubivuga, murambabarira. Museveni avuze ati mwebwe mwafashe goma musohoke tugiye gukora, hagiye kuba ibiganiro, ariko nawe ntabwo yarabizi kuba baramuciye inyuma bakaca ruhinga nyuma. Rero SADC ikaza kubikora gutyo, kandi Museveni yabaye ati muve baramuraganira, bari kuganira bari muri goma, ariko nyuma yabaye ati muvemo nta kibazo muzaganira nyuma. Icyo kintu cyabaje Museveni, icyo nacyo tujye tukitaho tukirebe, icyo ni kimwe. Icya kabiri, kuba rero SADC ije ikarwanya Juventus ikayitsinda uyu munsi, kuba yaza yitwaje umutakati twarabatsinze n'ubundi turaza, icyo ni kireba. Iyo confidence bazanye nawe ntago bayigezeho. Ahandi urajya gusanga muri Cabo Delgado, nujya uyu munsi bamaze kudenosa ko bazavayo, mwongere mukubita akantu kamwe gatoya, mukubita itoroshi hirya, murasanga ni europeyene
yera iho ritanga amafaranga ngo ajye gufasha ingabo z'u Rwanda muri Cabo Delgado cyane cyane ko ari bo banatanga n'umusaruro aho ingabo z'u Rwanda ziri nta gihebe bihaba aho ingabo z'u Rwanda ziri abaturage baragarutse ariko mureba aho ingabo za SADC ziri kandi ari bihugu bitari munsi ya bingahe hose ni ibyihebe urabyibyashimusa abantu ni abaturage bataragaruka iyo nyiryo ni isashem ni isoni bibatera isoni bagomba kuvayo ariko kubera ya karita ngiye gusobanura tinze nawo sezio sepatelike au verso micro okay kubera ya karita y'abanyamerika bahora batanga muri wowe urinde nafunge mike kugira ngo twumvikane murakoze okay kubera ya karita abanyamerika bajya bacanga suka ari hayibaza iyo karita abanyamerika bahora bacanga ari munsi ngo uyu munsi ngo Rwanda kure ingabo zawe muri Congo uyu munsi M23 igenda Congo gana na M23 iyo karita bahora bacanga buri munsi irajya gusanga bazanya kandi kantu batangiye miliyoni 20 bazihereze Mozambique ati wone zo gufasha kugarura amahoro muri Cabo Delgado nyuma y'ejo hatari hashira umunsi umwe wumve ngo sadage bikuri ingabo muri Mozambique ese iyo karita murayibona hiki ni ikindi kibazo dukora expose hano wasanga turi kujya mu bintu byinshi mbajwe no kwa dufadagi icyo ni ikindi arahari hepfo okay good icya gatatu kuri iyo karita ya cy'abanyamerika urajya gusanga god ntuza Blackwater yamaze kuza nimara kuza ese yaciye uruhinga nyuma kuri Congo cyangwa ni kuri M23 kuri East African iryo torosho ryo kuri tera urajya gusanga Blackwater mu by'ukuri niyo naje ije mu yindi karita ya Amerika mu ishusho ya Amerika ariko ukari utari washo kumwe tuzamenye ejo cyangwa ejo bundi kuko barabaga nabaza abantu babyitira ntuza Uburusiya kandi byari byo kuko na Congo bo ntibariya ntabanga bagira bivugira ku mugaragaro ati tunuza rufutiwe dufitanye iki yerekana ariko abarusiya bafite ikarita bakina zabo ku giti cyabo nubwo SADC yaje kaza muri uwo mutaka wa BRICS cyane cyane headingo na South Africa bigiye bifite ijambo rikomeye cyane muri Afurika y'Amajyepfo muri SADC ibi byose ayo makarita yarabafanye uyu munsi abasore ba M23 na AFC uyu munsi bahagaze neza kandi barakora akazi ari nazo soni bibatera kuvayo ku mugaragaro ariko FNDF bazagenda purushite nakavuze nti none salambe utari salambwe utaravaho ngaho kugira ngo nange utaho konkurizi ukabona kumbaza nange utaho konkurizi ugatumbaza wenda gato nashagura ngo ukajyanire amwe nakangaka ko ni ikibazo ngiye kubaza wenda urabijyana rimwe niba mu byukuri biriya bihugu Uburusiya Ubushinwa biri muri Congo kandi bikaba bigaragara ijana ku ijana kandi tukaba tuzi ko ari abanzi ba Amerika nk'umuriro na esansi ahari ibyo ngibyo turabizi mu bijyanye n'ubukungu kandi bose bari hariya nta rukundo bafitiye ubuntu none ni ukubera iki Amerika nayo itakohereza ngo ije kwexpose hamwe n'abo ngabo na ndetse na NATO ngo bajyeyo niba bari ku ruhande bari aba Uburusiya Ubushinwa bari ku ruhande rwa leta nabo ngo bajye ku ruhande rw'inyeshyamba cyangwa se rwa M23 barwane nihe mpamvu badashobora kuba baboneka aho ngaho then noneho bakaza mu bwenge bwinshi cyane nk'uko muri kubivuga usibye ko nge ntanabihamya ko bariyo nihe mpamvu murakoze harahantu hamwe abantu bajya bakunda kwibeshya ngira ngo nabe hari abantu wenda niba ntibeshye nayo nshobora kuvuga nti hari abantu benshi twibeshya ntago Abashinwa n'Abarusiya bariyo uburyo buri ouvert ndini faso ouvert ntago bariyo kuri faso ouvert ni ibintu politiki hari ahantu rero tujya twibeshya cyane ntago Abanyamerika n'Abarusiya n'Abashinwa ari abanzi s'il vous plait barababeshya abazungu ntago ari abantu abagabo bacu badata n'abasuba ngo nabera ababera ntasamutwa mugano ngo dufata ntago abazungu bajya bangana Orsen International ariko ni bloke zinakorana ubwazo bakorana ubucuruzi hagati yabo barakorana hagati yabo ntimukajya bababeshya ngo twebwe abanyafurika twananiwe gufata icyo turi cyo ngo tugikomeze uko Afurika nigabura bino bihugu ifite amabuye ashobora gutunga isi yose ahubwo tukayanyanyagiza nk'imbwa s'il te plait s'il vous plait tout le monde qui ici la qui est là nayo mbabwira ko abanyamerika nta kibazo bafitanye n'abashinwa abanyamerika nta kibazo bafitanye n'abarusiya ibibazo byose babona hariya ni se niri politiki ariko ikinirwa kuri twebwe binjiji ndabwa abanyafurika mu magambo make ntabwo abashinwa bari harayepfo mu buryo buri uvere ntabwo abarusiya nk'ibyo ngibyo rero nka amerika nk'umupolisi w'isi afite ikarita kina
ariko agacenga kina uraje gusanga no uyu munsi bigo bya Afrika byamaze kwidetermina ko bigidetermina n'uburyo buri embassile d'une manière imbécile je dirais kobera ko nusa muri West Africa muri za Burkina Faso kuzamura za Mali za France yaragira ibanyunyuza imitsi yakubagebaza gukanguka ariko baje gukanguka bakankukira mu kindi kintu kizabajyana mu bitotse bitazashira uko amadeni ubushinwa ruko bahereza niyo nyine ifite kibazo bore kanze nkubita nyo muri Niger urasanga none birukanye ba France none bageze birukanye n'abanyamerika n'intambara zitazashira n'inzi nashira kuko ara muri Niger hariyo Irani umukandi nyinshi na za diamant n'ibice byose biriyo rero ntabwo amerika ishobora kwemera gutakaza ubwo buzima ishobora kubyemera kubitakaza izakina indi karta nk'umupolisi w'isi ariko ntabwo uzaza mu buryo buruvere ifite ikarita izakina zayo twebwe ngo twebwe tubihomberemo ariko nitumanuka hepfo kakandika dutafada yavugaga twebwe tuzabyungukiramo ko experience tumaze kugira ntabwo blackout kiduteye ubwoba ntabwo wagni duteye ubwoba ntabwo sadek duteye ubwoba kuko umwana ugiye wabo nta umutangira nta n'umugarura ibi byose bizarangira nawe uvuye ahuri nanjye manusa hondi n'umusaza wese amanuka agenda ajya kwisigara ku nka cyangwa no kubana abasore twize cyangwa se n'aba niyo twatwanashaje abana bacu n'ubuzukuru bacu bagenda barwana n'intambara ariho nakugaraga nti muri conclusion nkavuga nti mutiyo turi dusoma ibitabo dusoma amateka ibintu byabaye muri Yugoslavia maza Kosovo ni gutya intambara zatangiye Amerika irwana na block est na block west zirwanira muri bara abaturage byarangiye Croatia na za Slovakia byose byabihugu byose bibonye independence byose birashwanyagurika tujye he muri Sudan is the same mujye mubireba tubirebe ni kuri bitangira ntago ushaka igihugu cyangwa Kongo ntushaka kukibamo wenyine kimeze kuri ntago ushoboka Sudan ni gutyo byagenze ya Sudan isusa Sudan ibaho Sudan gumuhariya Sudan ireba nabe nanone biragusanga nazira kote ya Darfur ku bantu bazi yenda Sudan ya ruguru ya Sudan na za Darfur nabo nabirabora bariyo nabafite uburyo batakajwe nabwo ari ama bloke ku bantu bazi rantambwe ko muri Sudan is the same ni kurya abanyamerika babikora ni gutya abanyaburayi babikora ni gutya abashinwa babikora bose bakora mu kantu kitwa kazu ariko gafite amashami yo kuturangaza nujya hepfo nanone muri Somalia ni gutya Somalia ndi yavutse s'il vous plaît ibi byose rero Kongo bizarangira atari uko tubikeneye ahubwo twebwe tubishyizemo ubushake tugashaka uburenganzira bwacu kuko n'abanyamerika barabikeneye n'abanyabura barabikeneye kuko Kongo ibiri none muri gace akagira metre wako kuko amadeni Afrika iri gufata mu Bushinwa ateye inkeke n'isi yose cyane cyane FMI amadeni ntuza Ubushinwa bwo gutanga azaba ikibazo gikomeye mu buryo buri rentable mu buryo bwa economy kandi byose bizaba umutwaro ku bihugu by'abanyaburayi n'abanyamerika n'abanyamerika akomeza gutakaza izira ngufu noneho ari mu bari muri Kongo agumye ajye mu Bushinwa no muri Europe no muri Russia gusa ni ikindi kibazo kuko nacyo kizatangira kizahereza Ubushinwa n'Uburusiya ingufu cyane cyane ziri nuclear Amerika ibihomberemo ntago yabyemera rero nubwo natwe tuzamubona aho gatanyu Amerika ishaka igomba gukora ikikuramo uburayi ukagira icyo bukuramo bizaguma bacengane ariko amaherezo abanyafurika nitwebwe tugomba gushyira hamwe cyane cyane kuri twe nk'abakongomani abatutsi by'umwihariko n'abanyamurenge n'abahema tukagira ijambo bizarangira tufite ijambo ibihugu bizacikamo none nta n'ukibi nabi tusike twabica ku ruhande ariko gucikamo kose abanyamerika barabipanze abanyabura barabipanze bifite inzira bizacamo bizatwara victime nubwo turi gupfa ariko FNDFE kubona ikigoryi nka gisegeti yumvuze mumbabarire kubivuga gutyo kubona ikigoryi nka gisegeti niyo mahirwe akomeye nubwo bazapfa umwe muri bari muri leta ya Kinshasa ariko ntawe ugipfuye muri bari abandi hazapfa bari abagiyeyo abandi basigaye twebwe tuzabona igihugu kandi tuzakigeramo ni conclusion nangiye gutanga cyo tubona akabarore muntu murakoze hanyuma sukana ngai reka mvugire mbere yuko dufata wo urinde reka mvuge kano kantu muranihanganira njewe nubaha makenga hari umuntu vraiment wavuze ko makenga ngo atazi byarimo uwo muntu jewe ndi uvuga muri special wowe ntazamuka nigakwere mu mumano rero jewe makenga je respect a lui ubwo umuntu anihanganire sinza kuguheza ijambo ahubwo wundi ngaho ufata ijambo yamanutse namubonye amarutse wenyine urakoze cyane Imana iguhe umugisha rwose urakoze gusa fini
Ndabona muri space harimo abantu benshi cyane baba tretre cyangwa se abantu bakwinjiriye ndaba nababonyemo hano hasi nababonye bo baba dede ariko kimwe cyo nshatse kubabwira burya umwanzi iyage gukora akora icyo yishakiye aragenda agafata utwumu akumuntu yavuze yamara akagakata agakata ko yiboneye ita recording space rero nasabaga bavandimwe ushatse gukora space ajya gerageza recording ku buryo noneho byumvikana hose bibaye byiza hasoka undi muntu akagenda akadukreatingira indi hanyuma twese tukagenda tumukurikira byarushaho kuba byiza cyangwa se uyu muvandimwe akamanuka akadukorera indi kuko iyo ni kenshi umuntu aza abwira ngo wavuze ibi kandi atari byo wavuze bitewe nuko yakase ibyo yishake murakoze wowe ndinga ufata ijambo ubwira tuze gutunganyisha nanjye mbanze mbashimire gusa nuko mbona Godfather Dahari urebye twagiye ibyo twavuze twagiye twubakira ku